Reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenza mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda kijikana ndetse navugwa ku mvuga nkoranyambaga zitandukanye ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye ure musa video kandi kuri buti tukuru kore subscribe amaze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe hari ku munsi wa kabiri ku itariki ya 12 mata 2022 nibwo polisi y'u Rwanda yeretse itangazamakuru abagabo bane bakurikiranwe cyacyo kwiba ibikoresho by'ibyuma bihenze cyangwa se bifite agaciro gakomeye cyane akaba ari byo tujye kugaruka mu buryo burambuye tubabwira uko byagenze kugira ngo batabwe muri yombi ndetse n'ibindi byatangajwe nyuma yuko aba bagabo bafashwe ngusabe ubane natwe maze wumva uko bimeze kandi niba ari n'ubwa mbere udukurikiriye munsi ya video kandi kuri buti tukuru kore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru tugenda tubagezaho nkubitse ko tubagezaho amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tukabagezaho n'andi makuru atandukanye aba ari gucicikara ndetse no kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye amahoro y'Imana akomeze abane na nkuko twatangiye tubibabwira hari ku munsi wo kwa kabiri ku itariki ya 12 mata 2022 polisi ikaba yarafashe abagabo bane bakurikiranwe kwiba ibikoresho byifashishwa mu kubaka iminara y'itumanaho bifite agaciro ka miliyoni 11 n'ibihumbi 500 y'u Rwanda uretse rero ibikoresho byifashishwa mu kubaka iminara y'itumanaho birimo towa angozi bigera kuri ku 150 harimo n'ibindi byuma byitwa ubed zigera ku 10 abo bagabo rero bakaba barafatanywe imifuka ibiri y'ibikoresho byifashishwa mu gukora amazi byibwe mu iduka riherereye mu izindiro mu murenge wa Kimironko mu mujyi wa Kigali bifite agaciro kabarirwa muri za miliyoni ibikoresho rero byifashishwa mu kubaka iminara y'itumanaho byafashwe bigera ku biro 560 akaba ari ibiro byafatiwe mu mudugudu wa Kabagenjwa akagari ka Kamashashi umurenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali bikaba ari bya company y'abanyakorea yitwa Onuri Infra Construction and Trading Company Rwanda Limited isanzwe ikora akazi ko kubaka iminara mu bice bitandukanye Rwanda muri bane bafashwe harimo umukozi warushinzwe kurinda ububiko bw'ibyuma aba bazwi nk'abasekirite hamwe n'uwaguraga ibyuma bizwi nk'inyuma wafatanywe n'abandi babiri bari bashinzwe kubimuzanira umuyobozi w'ikigo cya Guides Max Limited cyari gishinzwe kurinda ububiko bw'iyo company akaba yitwa Dennis Ndemezo avuga ko bakimara guhamagarwa bakamenyeshwa ko bibwe bakoranye na polisi ari nabyo byabafashije kugira ngo bamenye uruhare rw'umukozi wabo muri ubwo bujura akaba yagize ati mu bakekwa twari dufite hari harimo umwe mu bakozi bacu twiyambaje polisi baramukurikirana bakora iperereza ejo bundi baramufata kandi bigaragara ko ibyo yibye nabo nabo bafatanyaga kwiba nabo bafashwe aba nabwira abagenzi banjye ko twaje dukorana ubushishozi kugira ngo turebe abantu tuzana muri kampani zacu no kubakangurira cyane cyane ko batakwishora mu bikorwa byo kwiba ahantu bakabaye barinza kubera ko bisebeje kuba ushinzwe kurinda ibintu akaba ari wowe ubyiba akaba ari byatangajwe n'uyu umuyobozi w'iyi kampani umusekirite yakoreraga ni mu gihe umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CIP John Bosco Kabera avuga ko ari ikibazo gikomeye kuba umuntu ushinzwe umutekano w'ibintu ariwe uhindukira akabyiba akaba yagize ati bikwiye kubera isomo n'abandi bose bashinzwe umutekano cyane cyane ababikorera icyambere abayobozi babo bakwiye kugenzura abo bakozi icya kabiri abo bakorera nabo bakwiye kubagenzura kugira ngo barebe ko ibyo barinda bidashobora kuba byakwibwa cyangwa se byabuze kugira ngo nibimenyekana hakiri kare ingamba zifatwe akaba ari ibyatangajwe na CIP Bosco Kabera umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CIP Kabera akaba yakomeje kubagira cyangwa se aho yakomeje
ko bagira inama ko bagomba kwitondera abo bahakaze ndetse bakagenzura nibyo barinda ko bifite umutekano akabera akaba yanakomoje kubagura ibyuma ibyibano kuko nabo amategeko abahana nkuko abisobanura agira ati abagura ibyibano ntabwo byemewe amategeko arabana tukaba dusaba abaturarwanda bose yuko baduha amakuru y'ikintu cyari cyo cyose babona gishobora kuba giteza umutekano muke wabo w'abantu n'ibintu bizabo kabone niyo baba barahawe inshingano zo kubarinda bagatatira ayo mabwiriza n'amasezerano bakaba baba bagiranye bakaba bagira uruhare rwo kubisangiza cyangwa kubyiba abafashwe bakaba bahise bashyikirizwa urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaribo kugira ngo bakurikiranwe ni mugihe rero nibaramuka bahamwe n'ibyabakurikiranweho bazahabwa ibihano baramutse bahamwe n'icyaha bahanishwa n'ingingo y'ijana na 66 ivuga ko uhamijwe n'urukiko cyacyo kwiba ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka ibiri n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni imwe ariko atarenze miliyoni ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda imirimo y'inyungu rusange mu gihe cy'amezi atandatu cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano ni mugiye mu ngingo y'ijana na 67 ivuga ko ibihano ku cyaha icyo kwiba byikuba kabiri iyo uwibye yakoresheje guca icyuho kurira cyangwa yakoresheje igikoresho icyo ari cyo cyose gifungura aho atemerewe kwinjira kwiba byakozwe mu nzu ituwemo cyangwa isanzwe ibamo abantu cyangwa mu nyubako zikikije kwiba byakozwe nijoro cyangwa byakozwe n'abantu barenze umwe ibihano biri kuba bikaba byava ku gifungo cy'imyaka ibiri kugera ku myaka ine ndetse n'ihazabu kuva kuri miliyoni ebyiri kugeza kuri miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda mu gihe ibi byaha byakozwe muri ubu buryo tuvuze haruguru akaba ari byo bihano bishobora kuzahabwa aba bagabo nibaramuka bahamwe n'icyaha akaba rero ari ibintu bibabaje aho umwe mu bashinzwe kurinda umutekano w'ibyo w'ibintu ariwe uwagize uruhare mu kuba bizakibwa akaba ari ibintu bigayitse ndetse n'ibintu bidakwiye ko byakabaye bibaho ibi rero bikaba byarabereye mu mujyi wa Kigali bakaba baratawe muri yombi ku wa kabiri ku itariki ya 12 mata 2022 akaba ari uko nguko byagenze reka ngushimire cyane ufata umwanya ukabana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru aba ari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda acicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye wicyo usabwa nta kindi no kuya munsi ya video gakanda kuri buti tukura ndetse no kukazogera maze ukiyongera mu muryango mugari w'ababara natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe turabakunda cyane.